Akabona Mutesi ari kuvuga ayo magambo. Urusengero rwa Rugagi, afite inzu i Muhanga, igice cyo hejuru kibamo lodge, icyo ku ruhande kibamo butike, ikindi yari yarakigize urusengero. Wowe nubwo waba uri umupagani, aho hantu hakwiye kuba ari ku rusengero, kuri lodge no ku tubari, iri mu nzu y'uyu mwisi umushumba. Ibyo bintu byaba ari ukuri? Ikinyoma. Rugagi yaguze Range Rover igura miliyoni ijana na mirongo 280, sibyo? Baje gufunga insengero, basanga nta rusengero agira rwujuje ibisabwa. Miliyoni 280 ntabwo havamo urusengero. None se uyu muvandimwe avuga ngo Range Rover ya miliyoni magana angahe, najyanye nawe aho nayiguriye, abona fagitire yayo? Canada waba wubatse etaje, ugira ute? Ariya mafaranga wayakuye mu ihe business itari mu rusengero? Niba nta kindi kintu afite mu mutima we, adashaka ko abantu bamenya ukuri, kuko niba ari umunyakuri, uhisha abantu ukuri kubera iki? Kuki uha abantu uburozi? Mutesi kuvuga ngo avuge Rugagi, agomba kubanza kumenya Rugagi ninde. Akavuga etaje, akavuga ngo nta itorero ntabwo rifite ngo ni ibihe bikorwa ribifite. Aba yizaniye ubwanzi bwinshi bw'aba, nubwo dufite abantu batavuga. Burya dufite abakristo batavuga. Ndamutse mbahaye umwanya ngo bavuge, yafunga amatwi. Ndakumira nk'umushumba, ndakumira nk'uburere bw'igihugu, nkarinda indangagaciro z'abantu, abakristo n'abanyarwanda, kuko ndamutse mfunguye nkavuga ngo mwari mu materaniro muzi ukuri, munsubirize Mutesi, ewe yasara. Bisobanuye ngo mfite capacité zose zishobora gusubiza Mutesi mu nzira zose. Mvuye mu gishumba nkajya muri uruhande rundi noneho rw'umuntu, kuvuga ngo ngiye kuhatakana na Scovia, ufite kamera icyenda, nshizeho abantu icyenda ku buri kamera, kandi ziri professionnel, digital, full HD 4K, mvuze ngo ngiye kuhataka Mutoni nani Mutesi. Scovia Mutesi, siko bavuga? Yego. Eh? Yego. Sinzi ko yabona aho kurara.